Mutuganireho, mutubwirane, mugabanye ibiciro. Ubwo butumwa ubuhaye bande? Uri kwaka mikoro, uri indaya wowe. Wowe uri indaya. Njye ni ubu butumwa ni ubw'indaya uriyo. Uriyo. Yewe, reka. Tuvuganire ku ndaya, tuvuganire ku ndaya, wenda wowe babyumva vuba. Oya, ntabwo bavuganye, bari abantu. Mama, papa ifite umuswezi. Umva nyine, witonde, bose ni umuswezi. Umva nyine nkubwira ko ntabwo ari bose, ko ari batabishoboye. Ikintu mvugira kuri bariya ku ndangamirwa, mwibapfobya, mwibashyira hasi. Biriya biryo ntabwo bihingwa, nta nubwo byimeza. Mbese niba bitimeza, ibintu batacaho ngo babijyane mu rugo babimanike bajye babireba, babifatire igihe babonye, gute babihenda zamwihera? Nta congo yanjye naguha rwose. Umva musenze. Byatsi bifu we niko oye gusubiza abakunzi ba Wowe n'ubunini, wowe n'ubunini na kagufiya, umva. Nubwo wagerekaho amafaranga, nta turu naguha. Wowe ni na Nta congo yanjye nagucomeka mu ngero, jamais de la vie. Yakagaruka yakawirakasha. Tubanje kubasuhuza abakunzi ba Fani TV Show aho muherereye impande n'impande, cyane cyane abari mu nkengero z'umujyi wa Kigali n'Abanyarwanda muri rusange n'abadiaspora. Turabasuhuza cyane kandi turabakunda cyane. Niga tutabafite ntabwo twarya, kandi nanjye mutabafite ntabwo mwabasha guseka, sibyo rata? Cyangwa ndabasetsa ke? Mutabafite rata simwari mukumbuye. Mumeruka i Bujumbura ndi kubahereza show ya Nakonda na Peace Smith, ariko umva none nagarutse hehe? Mu Rwanda rwatubyaye. Abadiaspora ndabakunda cyane, mwa mwewe muberaga. Ubu ngiye kubahereza show, icyo bita show. Nigarukiye ngo nze njye mbahereza show nayo. Filime yitwa Amabanga y'Ibihishwe ari hafi kuza, ni ciao ciao. Ngiye kubahereza abasitari mwe mwarabuze, mama w'abapampe yana yaka man, n'undi noneho n'undi gusa nurenze. Noneho se muranyuzwa n'iki? Narababwiye ngo mufite mwaseka, sibyo rata? Nanjye ntabafite ntabwo nabasha kubaho, sibyo? Bye bye, mwa. Ngiye kubahereza show, mukomeze mukurikire Fani TV Show, mukore subscribe, share, comment. Turabakunda cyane. Nakunze akamisi, motari we, komeza untware be cyane cacana. Motari series, nkunda gukurikira Fani TV Show. Ntiwibagirwe gukora subscribe kuri Fani TV Show. Murakoze, bomboka. None se mwana, kuvuze kuvuye wenyine kandi nanjye nje kukureba? Okay, Harya kuri Fani? Kuri Fani TV Show. Kuri Fani TV Show. Kuriya mwana arahiye, ahantu baba Ibyo wemera. Ariko nanjye ni mu bantu beza mbamo. Manda yawe iri kurangira. Kuriya warahamuye. Manda yawe iri kurangira, ntukabeshye. Fani TV Show arahiye hose, arahiye, ameze nka nyirabyo hose, kuva hasi kuzamuka hose. Bwira abantu rero bakore subscribe kuri Fani TV Show. Wabivuze agasigaye. Oya, bivuge nawe. Njye nta menyo ngira. Oya, mwese. Caca, caca, uretse kugenda, mama, papa gumaho. Caca, uracyari indaya? Eh? Uracyari indaya? Wabemerewe kuri. Uracyari indaya cyangwa? Ndacyari indaya. Eh. Ese nigeze mbayo ko nabaye umukiriya? Niwe tuzi urongora abakobwa kuri moto ubatwaye. Umva akantu keza bambwiye, ubu ni umukiriya wanjye. Eh. Uri indaya? Njyewe ndi umukiriya wawe nyine, ndiyo. Ubwo inda y'umugabo bayita ndayambaje. Ariko ni wowe uzanyishyura. Caca, inda y'umugabo bayita ndayambaje. Eh? Inda y'umugabo bayita ndayambaje. Eh? Eh, y'umugore. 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 Ndacyicariye. Oya. Ndayicariye. Oya. Ndayicariye. Y'umugore bayita ndagitanga. Caca nasigaye afite umugore w'umuzungu, waramenye mama pa? Twagiye. Caca nasigaye afite umugore w'umuzungu. Ese si njye? Caca, ndashaka kuririmba indirimbo yawe, ririmba indirimbo yawe, mama papa. Oya. Abyineho gake. Caca, reka njye nkubaze. Ngo umugore wapfishije umugabo bamwita umupfakazi, umugabo wapfishije umugore bamwita iki? Bamwita amabya ya so. Bamwita umupfakazi we. Oya, ahubwo umugabo urongora mama wawe atari so. Bamwita umusweranyuma. Eh, bamwita umuswaranye. Igihe usobanukirwa gutya. Ibyo bintu urabyumva? Babivuga, ngewe simba n'iryanjye nabirangira. Kandi umva nyina w'abapapa, niyo mpamvu umugabo wahora aguhondagura. Ese si umusweranye? Wajyanye kuri umukecuru ko kwajya ugira gutya. Mubaze ngo ari njye nawe ninde uhorana inkovu? Gusa njye nikuremo, bareba ko hari inkovu mfite mu byose. Njye n'ikariso nyikuremo. Nayifite ku kibuno. Irebe. Ukora nyina w'abapapa. Nta namwe mfite inkovu. Nubwo uri igikecuru, afite urubuno rwiza. Barakurambuye. Afite urubuno rwiza sha. Ariko njye ntabwo uzi ko ndi umwana wagiye kuntera isoni. Wagira ngo kuntera isoni. Izina ry'Imana ni ukuri kw'Imana, njye nyina w'abapapa umukecuru ntabwo namuha rwose nubwo yagira ikanzu. Ariko ngewe mama we ntabwo afite amabuno Seriye nk'ayanjye. nta turu naguha rwose. Uzafite ikibuno cyiza. Turu urayifite ko ari njye nyifite? Nta turu naguha rwose. Nta turu ufite, ni njye nyifite. Uvuga ngo afite ikibuno cyiza se? Umukecuru urana na mama. Ntazi ko ubasha kureba ikibuno mfite. None se kubasha kureba ikibuno ufite wa mugabo? Kandi ikibuno iyo Kiroso uzungurutse nk'ako kantu. ubundi iyo uzungurutse ureba ikibuno uhita ukanza ukareba n'imbere. Kiroso. Arazunguruka. Ngo ngwino hano nguhereze. Ngo ngwino. Seriveri babonye ko nashize akabari. Ni hehe? Si wowe Kasos, ubwira. Kasos. Ngwino ubibwire nyine abakunzi ba Fanny TV Show nyine babibwire. Basaba bare. Bo mureke mbabwire rero abantu badukurikiye kuri Fanny TV Show. Yewe mubivuge mbarebera hano hakurya Mama hano. papa wigenda wigenda. Si ubundi mbona Vayo hano, vayo hano, Ngwino, ngwino wisure. Vayo hano. Yewe ntabwo njya ngenda. Yakuragiye. Nagenda ngewe kandi mfite ikibuno. Mama papa afite ikibuno cyiza. Umusozi wawe. Ntacyo, reka abafana turebe. Ngo ngwiki? Ariko abafana ufite ikibuno Ereka cyiza. abafana bamugaye turebe ko kina. Reka abafana se. Kamerama. Reka abafana Se turebe. murashaka kugifata mu Oya. kigurisha? Kiratetema se, Oya, reka Reka turebe. reka turebe. Oya ngenda ariko muretse kakira ko ari wakibonye. Wasanga. Mushaka kuba mufite amaso yanyu siyo yakafite. Ni amapantaro washyizemo n'amakabutura. Iya ntayo arimo. Harimo ibyambi ibimera. Ibimera. Ni ibimera. Ibimera bivuga ngo mama Abafana banjye ndahari barimo barakinyiba. Ndashaka kukinyiba mu ndebere sha. Abana bato, abana bari yambaye ibiti. Uvuze ngo uvuze ngo uvuze ngo. Mungana na mama. Abana bari hehe? Anda 18. Mungana na mama. Ngo ntiwandaye iti. Ntabwo uri gukoma magerageza. Reka namubwire. Uyu nguyu ni ukuri kw'Imana mugiye mu mama. Fasha mikoro. Ndaje ndaje. Se uraje. None se reka mbwire, umwana w'imyaka 16. Oya, uriya asigaye akunda inzoga, buriya niyo mpamvu ahise agenda cacana, buriya nawe sinyamumenyera. Njyewe hagenda nk'umuvumbyi. Umuvumbyi buri mwanya bakatakara. Cacana nibo Ese basinzi. wowe papa, arya ngo wari waje hano kureba, muje kureba. Yewe naje nje kureba umusitari w'umucuranzi hano. Uriya muraperi wa kintu niwe nari nje kureba. Narangiye kubona ni abakobwa bose bandiye inyuma. Muri make mugiye. Muvuye muri match ngende. Oya. Bavuye muri match. Ahubwo bigari, iriya mace buriya mwakoze ejo bundi. Ninde muntu ubwo nabonaga muzi? Ariko yebwe yazi gukina cyane kubarusha. Nyina w'abapapa. N'uyu yatsinze ibitego bitatu namwiboneye. Nyina w'abapapa umupira waramunaniye. Yatsinze. Ariko ngende garidiye mu isi. Kuririmba byarakunaniye. Bava ngwino hano. Erega abasitari bose bateraniye aha. Bava ngwino hano. Kuvuga ngo kuririmba byarananiye. Suhuza abantu. Kuririmba byarakunaniye, umupira warakunaniye. Nta kintu na kimwe kigeze Abakunzi kinaniye. ba Fanny TV ushobora Ndabasuhuje cyane cyane kandi ndabakunda. Barabizi. Bagweruka kera kuri Fanny TV Show. Ndabakunda cyane cyane. Aba bakobwa rero. Bagweruka kera. Oya, dore uyu nguyu papa Faranje. Akiva Nyamasheke yari afite ikibuno gikomeye. None abatipe b'i Kigali bamaze wowe Bagenda bamutera ibyago. Bagenda bamutera ibyago. Fasha ya. Bagenda bamukubitiramo ibyago. Abakobwa b'i Kigali bamaze kubyoroshya. Abakobwa b'i Kigali ntabwo wabasinzira. Mwese turi mu makoboyi b'i Kigali. Dore inzoka. Atabambasa ntabwo kubona. Abakoboyi b'i Kigali. Ase Ntubeshyira ngo abakoboyi ntuzi ahomba ntuzi n'aho ntazi. Abo bakoroha gutya. Basukamo ibintu bishyushye. Erega Kigali yaka n'amatara. Wumva utu. Bagomba bagiye basubiza ko Kigali yaka n'amatara. Oya, oya, nyina w'abapapa sinamuha. Reka nkubwire ya. Uzarongora papa kandi ushaka kuma kandi we ntazaguha. Waretse nkazakwihera mwana. Kuya atazaguha. Oya, we nubwo wagerekaho amafaranga. Azagera kaka. Nzakwihera sha. Nzakwihera ra. Ndakubwiye nyina w'abapapa. Nzamwihera. Nta congo yanjye naguha rwose. Byanze bifu we. Niko simifu. Oye. Suhuza abakunzi ba Fanny TV Show. Wowe n'ubunini na Genda kagufiya. kubwira Umva. nubwo wagerekaho amafaranga nta turu naguha Wowe ni na nta congo yanjye nagucomeka mu ngero jamais de la vie. Zanyihera. Ariya nta kintu kirimo. Ariko nawe uzagira. Bitwaye iki? Nagiye ndabahamagara wese arambwira ngo nimuhamagare muze turahamagara reka da uyu we yarambwiye ngo barebane. Ntabwo tukivuga ikinyarwanda nyine. Mumeze neza. Tumeze neza none. Abakunzi ba Fani TV show mumeze neza none. Iminsi Yewe, ibiri Rwanda ugiye mu nyarwanda Burundi wisa ubu mu diaspora. Yewe, cyane. Ariko Fani Nyine, umvirize ndakubarira. Mumeze neza ko ni ikirundi, ubu nta kibazo nyine. Yego. Diaspora bayisubize. Bamwe ni abana beza, uhereye ku bari mu Bufaransa n'abari muri Amerika, ndabakunda cyane kuko Kiroso! abanjye n'abaterankunga banjye. Kiroso! Sha, nanjye ndabakunda cyane. Kiroso! Nkunda abantu cyane, nkunda abadiaspora. Nubwo dukundana wigeze uragira guhamagara umujyi wa Kigali ntamuhamagara. Ariko nawe ntukanese niba ndi Niba kuba i Kigali mwana umuntu uri guhamagara, umuntu uri guhamagara mu wagiye guhamagaye mu modoka ziparika mwana. Cyane kabisa, abarundi twaragiye turabahaza. Ariko ikintu nabonye mu Burundi hari abakobwa beza cyane cyane cyane. Nava kuri kamera kandi Oya, mu Ntabwo Rwanda, wavayo kandi mu Burundi kiraho. Twakumva bareba diaspora badusura. Aho Kiroso twavuye amaze gufata irembo mu ngo zirenga 10 kubera Yasabye umugeni cyangwa yafashe amarembo gusa arataha. Nubwo bafashe amarembo kuko bose ntari kubazana, Mu bakobwa ubwo rero 10. sinzi ko bizagenda, ariko mu Burundi hararyoshye, batwakiriye neza, twari ibikiki, turya uburobe, turya ibintu byose byari bihari, nta kibazo. Hari ikintu ushaka kubaza? Mugira ngo bavange ndi umuvire gucana itambukiro. None se izo nshuti zose zirabategereje, zimwe mu mwarazibeshe, bimeze bite? Urumva Kiroso buri rugo yajyagamo agafata irembo bitewe n'uko yabaga yabonye umukobwa mwiza, uwo muhungu. Yaje. Oya, ariko Ese kirabyavuga ni ukuri ngo Hano hari inkuru. ufate irembo? Wafashe amarembo 5 mu Burundi. Wafashe amarembo 5 niwe bavuze 6. Wumvishe nabi. Ubwo n'ibikari birimo. N'ibyatsi. Hari icyo bita gukongora. Nagiye muri icyo kibuga, urumva bitange nko kongora. Kumviriza. Ntabwo ariko byumva. Baba gufata Rero ndabyumva ahubwo bucece mu gace. Wowe i Burundi ngo wafashe amarembo cyangwa ibyatsi. Wenda ni gake. Ya, hari abantu nagiye mfasha ahubwo nganiriza. Ntabwo waterese. Oya, fafa, reka guteresa imifu. Simifu yahanganye n'umusitari wo muri gihugu witwa Anaconda. None simifu amurusha kurya kurusha n'utari Anaconda, barazirukanka. Bakaba rero bakaba. Ntazongere kujya kwivuza. Ibintu byo guseka agashiriza nkono rero. Ntabwo tunabikunda. Agashiriza nkono ni ka gatwenye nyine mu Papa. Hari uwo Cyangwa se wavuye i Burundi nawe uzanye. Umusheri. Bakita ntuzi. Urashaka umusheri? Bakita agashiriza ibishyimbo kuko binahenda, bigura ngo cyabiri n'icyatanu. Umusore cyangwa Jewe Wese iteye. ni umusore njyewe. Bakuru umugabo. Ni wande se? Wese ni isi yanjye wo kuri Eri Karasike, turamusuhuje buze gukora. Mwamamarije amafi Uretse ibintu byiza wagira ngo byose mutuje. biryoha bageni. Abantu baza kuvumba mugira ngo Wese mbyumve neza, Fafa aragukunda cyane. Oya. Umva se, bagira abantu baje kuvumba bagire bave mu nzira kuko abavumba ntabwo bakeneye. Fafa, Fafa, ntabwo wamenya. Ntamwemera nawe nyine ni umugabo. Usigaye wemera. Mu by'ukuri Baba, ndagira ngo mubwire ko Uri kwemera uwanyemeye. umunsi umwe nzagusoma. Ntabwo uzakora. Ariko umunsi uzamwemera icyo utemera gusokwa. Ese uzanyemera Uzamwemera mu kizi n'indabo. Uzanyemera nk'ivaze se? Uzemereye gusokwa. Ivaze. Ntabwo Nzagusoma. ari indabo uzaza gutera iwawe. Uzaba uri kunsoka se mu rugo? Gusoka. Uri iki? Mu rugo basokamo imigano Buri kintu n'imiyenzi. cyose gifite umwanya bagikoramo akazi. Sobanura gusa. Azagukoramo akazi. Wowe ntabwo akazi. Ariko ndanumiwe. Kira mu mwako kawe. Bazakoramo akazi. Ko hirya. Abantu bari hano bakunda inzoka. Twaje gusura ko Ariko hari ikintu navuga nishimiye muri aka kanya. Muvuge vuba. Yewe, nishimiye ko ubugari bwagabanutse. Ndashaka kuguhamagara. Mana we, perezida yubahwe. Yubahwe, ibirayi bya 700. Cyane. Inzara nyine irashize. Ubu agaceri ni 800. Asa amatora aragira ryari ngo dutore? Ariko Tuzongera niyo mpamvu tugutore. wari warahunze iwanyu kandi bihe. Yewe, nuko abantu badatora kenshi, ubu ni Wavuye agatesha Nyamasheke. 100. zanjye. Perezida koko tubuze ibishyimbo, ibishogoro biratwishe. Izi bifu na Kiroso bahunze igihugu bajya mu Burundi, bumva ibiciro babigabanuye baza biruka. Ni muryo noneho muvuye arare Ahantu wabona utumva. ubuhungiro. Urumva? Hari ukuntu nawe Urumva? Urumva? barimo babikata. Ikintu gihari. Yewe, nayisigaye ngira ubu ry'umuceri akungiye kujya giciro. Sawa. Uyu mugabo uri kubona Oya, oya, ibyo ntabwo mbyemera. Aca umugani ngo utuzu dutoya nitwo turya iki? Ntabwo yandenze ikiro kimwe. Ntabwo. Sinjya ndenze ikiro kimwe, ibiro 10, ibiro 10 yandenze. Ibaze, ntabwo ijya arenza ikiro kingahe? Reka tuganire nk'abantu wenda b'abagabo. Ndahera kuri ubundi mu buzima busanzwe, sibyo? Iwanyu ni icyambu, Nyamasheke, sibyo? Nyamasheke wahavuye, hari ubuzima n'Imana urimo kugendera nawe. Iyo utekereje aho wavuye nawe ugeze ubu, uba wumva bimeze gute? Nyine bifitanye isano ya kure cyane, kubera ko aho nari ndi ntabwo nari bujye kuri YouTube ngo mbe nahura n'umuntu hanze ngo ambwire ati nwohereje 100,000. Nabaga ndaho mu cyaro ndi guhinga, ava guhinga tugahitira mu kugura ibijumba, imyumbati. Ariko mba ndi i Kigali nkavuga ngo niva mu kazi ndajya kuri botike mfate ibyo birayi. Urumva ko nyine bifite bitandukanye. YouTube yakuvanye mu kindi kugeza Sawa, avuye ku y'inyama. Ikintu YouTube yangejejeho, ntabwo nari kubonera nka 200,000 Ugura wenda cyangwa, ariko ubu ngubu nshobora kuyikora. Ndaje, ndaje, ndaje. Hari abantu impamvu indagara zigira vitamine kurusha n'inyama. Uzarebe ko batajya bazivangira Ntabwo nari n'abarwayi ba nagera hejuru, gusa mfite ubwoba ngo nijya mu cyaro ngo abantu bambonaga ku YouTube kugira ngo ari ibirenze bazajya babibona nabi. Ariko igikuru ni uko mba numva yuko najyayo mfite nk'ikintu ndi bukore, mfite nk'umurimo ndi bukore. Oya, turashima. Turashima na leta, ikirayi bakigabanyije. Ibintu Urumva? byose. Ibyo twabivuze. Ibintu byerekeranye n'igipolisi. Reka tubwire abakunzi ba Fani TV Show. Oya, ni uko gusa bagabanyije ibindi, ariko iyo bagabanya na Mützig. Bagabanye na gaze. Akanyama. Mützig iyo bamenye bakayikubitaho na kuri 700. Bagabanye n'akaboga, akanyama. Na gaze bayigabanye. Ikindi ikindi. Ngo ikindi n'indaya nazo zigabanya. Indaya mwabyumvishe, indaya mugabanya ibiciro. Bakunzi ba Fani TV Show. Muraduhenda mwandaya. Baguca gaze aho. Indaya nazo zikatuwe, dore ni mu Oya. kiraka. Bashyire kuri 500, bakagarura n'100 ry'itanu. Indaya nazo zikatuwe n'umuceri wakatuwe. Reka, okay, bakunzi ba Fani TV Show, rero kari akagaruka. Dore hari ibyamamare bigiye bitandukanye, bose nyine ni abashuti, tugomba gushyigikirana. Mutadufite ntabwo mwaseka, kandi nanjye ntabafite ntabwo narya. Ciao ciao. Uretse maze ngira ikintu ntangaho ubutumwa, hari ubutumwa naratanga mu nyerekezaho kamera nawe. Muri flashlight. Ni ukuvuga ubu butumwa ndi kubugenera indaya. Bazaje mwamwe. Ubutumwa bw'indaya. Muvugeze. Twumve ubutumwa Ubutumwa bwa bagenzi bacu. Ndaya, abantu bacu mudufasha Ubutumwa bwa kuruhuka mu mutwe. bagenzi bacu disi. Ndagira ngo mbasabe, nk'uko bagabanyije ibiciro by'inzoga bakagabanya n'iby'ibintu, natwe mutugabanyirize igiciro cy'5,000 cyangwa 10,000. Kiratugoye, kiraturemereye, ntabwo twumva mu by'ukuri ukuntu bimeze. Namwe mu bitekerezo mukora inama, mutuganireho, mutubwirane, mugabanye ibiciro. Ubwo butumwa ubuhaye bande? Uri kwaka mikoro, uri indaya wowe. Wowe uri indaya. Njye ni ubu butumwa ni ubw'indaya uriyo. Uriyo, Ndashimira Leta y'u Rwanda yasizeho ubuvugizi bwo kugabanura ibintu byari bihenze. Leta y'u Rwanda yose ndayishimiye cyane. Shimira n'indaya zigiye kugabanya ibiciro. Nta ngenzi zabo. Oya, kuzashimira kwa Mu by'ukuri nanjye icyo narangizaho uretse nanjye. Babwira indaya baba pa ngo nawe urunganira. Yewe, reka. Tuvuganire ku ndaya, tuvuganire ku ndaya, wenda wowe babyumva vuba. Oya, ntabwo bavuganya bari abantu. Mama, papa ifite umuswe. Umva nyine mu gitondo bose ni umuswezi. Umva nyine nkubwira ko ntabwo ari bose ko bari batabishoboye. Ikintu mvugira kuri bariya ku ndangamirwa. Mwibapfobya mwibashyira hasi. Biriya biryo ntabwo bihingwa, nta nubwo byimeza. Mbese niba bitimeza ibintu batacaho ngo babijyane mu rugo babimanike bajye babireba, babifatire igihe babonye, gute babihenda? Yewe, agasuzuguro singa afite nubwo ntashyigikiye. Ibintu byacu ni ibimera, bino turabivukana, tugomba kubigereka ku giciro dushaka rero. Kugira ngo ibintu bibashe Nawe uri indaya? Okay. Oh. Nanjye nanabayo nzi kuba indasuzuma ubu ndi indangamirwa. Nkaturira rero. Turangira. Nkaturira. Ibi bintu ntabwo bihingwa, nta nubwo byimeza, nta nubwo bimezwa n'imvura, ni umutungo tuvukana tukanawimukana, muwubahe. Okay. Wubahe rata ndangamirwa. Urakoze cyane. Mwatera intambwe zose, nta ntambwe zimwe Intambwe z'unsanga. Zirwanga enye ku ndangamirwa, kandi mwese niwo mwamureba. Oya, nzabase. Umva, ntazi ntahandi hantu haba intambwe enye zigwa, uhera hano gutya. Rimwe. Kabiri. Wisakuriza. Yego, gatatu. Kane. Ko bigiye munsi cyane. Oya, ntabwo ari munsi cyane, warebye nabi. Murakoze Ari rero. ntabwo haba igihano. Murakoze, mwakoze kwitabira ikiganiro. Dusoza, twasoza dushimira Fanny, umukobwa rwose wihesheje agaciro, witeje imbere, akaba yakoze ikintu cyiza akadutumira kuri YouTube channel. Murabona, ariko icyo ndi navuga kuri Fanny rwose, murabona yambaye neza cyane. Erega ni bosi wa kera. Naza tubwire abantu. Fanny, Fanny, Fanny. Sore. Izi note nambaye ni iz'abasitari. Itari umusitari tuna ntabwo watinyuka kuzikozamo abe. Uretse mu gaceke niba Ndamuha mikoro, ngende ngiye kunyara nkawe. Wambaye neza. Ngiye kunyara. Ndabizi hari abakobwa badukurikiye benshi bifuza ko Ntukahagarare wenyine. umuntu wakwambitse n'imwe. Njye ndiyambika nyine tu cyanjye. Bagize ngo wakodesheje. Njye mba nifitiye ibyangwe, ntabirenze. Mwa bacuruzi mwe mucuruza mukanga mukaturira abantu, murumva ko nta tutazigera tubashyiramo imiyaga ngo tubavuge. Ubu iyo ayashyiramo imiyaga uba umuvuze. Cyakora icyo navuga kindi, wajyanishije kabisa orange guhera ku nkweto kugeza ahantu hose, mbese ni Utangiye gukora. Buriya njyewe iyo ndebye uburyo yarimbye hano hejuru, nibaza uburyo hano Wese neza. Yewe, ariko Mbonye mwana narwaniraga. Wirengera. Icyo ndi kuvugira indangamirwa bose, nta muntu wigeze akora hano hasi ngo hano ngo wambaye neza, nta handi hantu bari gukora. Buretse, reba za paka. Za paka baretse akaziterera. Reka mbiterere, reka mbiterere. Okay. Ibintu ni uburyohe. Ariko turabakunda cyane. Dusoze Dusoza tubashimira. ikiganiro cyacu tubashimira abo twaba abakunzi twabanye badukurikiraga kuri Fanny TV Show, turabakunda Ibiryo cyane. byahiye. Mwabonye ikiganiro cya Peace Smith twakoreye mu Burundi, kandi murakoze cyane kudutera inkunga ikomeye. Ni umuvandimwe wacu, turamukunda cyane, muramuzi cyane. Cyane, indahiro. Inshuti yanyu, namwemera cyane cyane cyane. Indaya y'umugabo. Cyane cyane. Oya, ahubwo uzajya umurakoze. Turashimira na mama Pampi. Wakina azajya agenda kurota ku ma Turabakunda cyane. Kandi tuzakomeza tubakunda.